வரைக்கும் குமி இருக்கும். வரவா வருஷமா Kivida, Kuzakan. ubaye neza kino cyaba n'igitego nge nahitira hasi. Cyangwa ungwara gusa Rayon Sports ikiri gukora nayo ni menshi. Dosi nakubwiye. Oya se, oya se. Thank you.
bambwiye ko ntayo. Nakaguru kariya. Sawa nene. Sembele. Hmm?
ugende ku streaming. Igitego wakibonye maracho viri gukina umupira cyangwa no ashake bagutsinde
ntihamwe gusa nta muntu ukora imaki y'amazi nta n'ikindi cya kabiri konsantarasiyo yabo ni nkeya kuko nabagiraga tugomba gukina baje kubivamo hanyuma noneho kubivamo tuzamo kudefanda kandi tukaba dufite ubushobozi bwo gukina kandi tunanije n'ubwo rero konsantarasiyo ishyiramo ko batsinze konsantarasiyo muri make navuga ko ari konsantarasiyo hari n'abakitse ko ari amabwiriza kubera ko ikipe yabaye nk'isubije mu gihugu rwanda kuko si isanga imbere y'itsinze irangira amashuri y'iyo yicyuye ntabwo ari amabwiriza kuko kamere yanjye ngiye ni urugendo rwanda niba muri izi makipe yose agenda akina ndataka ntabwo kuko mba nzi ko byose biba bishoboka umupira ushobora gutsinda ushobora gutsinda ushobora gutsinda shampiyona yacu ni nako iteye gusa baje kwisubiza inyuma ariko ntababujije nababwira ngo dukomeze twegere imbere tutamuha shansi ya parisiyo n'umutekano ariko konsantarasiyo yabaye nkeya cyane kuko ntabwo baje kumva neza ibyo bishaka kuko nta nsinzi muri rutsiro ufite uburwere igitoto ntibyo kujyaho igitoto gihari shampiyona cyari mbese cyane icyo gitoto ni icyawe sinzi ariko shampiyona cyari mbese nta kintu nabi nanone ntabwo bavuga ngo ikipe y'abatoza itwara shampiyona wenda haza mu gitoto ariko ni ikipe igomba kujya muri mido hagati ariko ntabwo ni ikipe ishobora gutwara shampiyona niyo mpamvu nagiye igihe tugiye cyo cyose ubu ngubu dushobora kubona turakosora iki noneho turakosora ahanini ntabwo ni ikibazo cy'imikinire ikibazo ni matabu konsentarasiyo yagiye hasi matabu ntabwo uba imeze neza nicyo kintu tugomba gukosora kugira ngo turebe niba twatse n'izindi nce umwe mu kimwe mwagurisha mbese gutangira gufata izuba mu gihe cy'uko umuntu uri munsi afite ikibazo ntabwo ahari yabonye ishansi yo kujya gukora tesite muri Romania ariko ntabwo byakunze bitakunze rero ahita yigira muri famiye mu faransa ni benshi azagaruka nta byose kuko sinzi gahunda ye kugira ngo ikipe iyo ari yo yose ushoboye mu by'ukuri kwishakamo imbaraga watsinze ibitego bibiri n'ahari minota mu by'ukuri ubona ko yari igeze ngira ngo icyo gihe bisaba romantari ikomeye cyane ku bakinnyi bisaba imbaraga zo mu mutwe kumva ko match itarangiye kumva ko bigishoboka birumvikana rero navuga ko ni ibyishimo mu by'ukuri ibyishimo twishime cyane navuga ko twishime ngira ngo wabonye na celebration ku gitego cya gatatu uko zari zimeze ngira ngo rero ni ibintu byumvikana umupira urashimisha urababaza iyo utsinzwe urababara iyo utsinze urishima ngira ngo rero nashimira abasore uburyo bitwaye ko batacitse intege ko bakomeje guhangana kuko ni umupira nyine wemera ko birangiye ari uko iminota 90 irangiye songira ngo twabaye mature enough ariko nanone navuga pole kuri Rutsiro kuko nayo mu by'ukuri asa nkaho match ifite ariko n'iby'umupira ntabwo navuga ko wenda twari beza ku munsi ngira ngo niyo mpamvu umupira tuwukunda kuko ubamo byinshi cyane tuba tutiteze cyangwa se tutatekereza ko byaba ariko tukabona birabaye mu gice nyuma y'igice cya mbere gusohokamo ari igitego kimwe cya Rutsiro iri imbere maze guhita penalti disikuru wahaye abasore bawe muri vestiaire oya ni ukubamotiva gusa ni ukubamotiva kuko yego byari bikiri igitego kimwe twashoboraga kujya muri mita tuyishyuye ariko nanone umukinnyi wacu tugendera ku mapenalti yayirase ubwo rero ngira ngo ari igihe umunsi utari mwiza kuri ekipe yose muri rusange ariko icyo nababwiye gusa ni uko haracyari iminota 45 yo gukinira of course ekipe igiye kuza yahinduye strategy ikinire ku makontra attack igerageze kurya iminota ariko nanone mbere na mbere ni ukwigirira icyizere kumva ko mu by'ukuri tutakwemera gutakaza aya manota kandi noneho turi no mu rugo kugira ngo rero ryari ijambo gusa rya motivasiyo no ku nanone kubashishikariza kudakomeza gutakaza imipira ko twatakazaga imipira myinshi bitari ngombwa ama blind passes yari menshi so yari disikuru gusa yo kuzamura morale na confidence yawe kuko twabonye Didier atagaruka mu gice cya kabiri gushyiramo Simeo twanabona kuri benshi n'abandi yabagize ikibazo gituma atagaruka ya ngira ngo na mbere yuko tujya kuruhuka wabonye ko yagiye hasi kabiri so yari yababaye ntabwo yari ameze neza kandi mu by'ukuri twashakaga abakinnyi bafite imbaraga 100% muri mita ya kabiri kuko twamaze gutsindwa
yore wamaze gutsindwa kuri ekipe nkingi iri muri wenda mid table cyangwa se ekipe nka Rutsiro cyangwa iyindi yari yose ngira ngo akenshi bo ikizere cyabo kirazamuka ikizere kizamutse rero icyo gihe kudefenda biroro rero twashaga abantu bashobora kudufasha kugumana umupira gukreya uburyo ariko niyo ya n'abantu bafite bashobora kuba dynamic mu kibuga gutanga ibisubizo haba mu busatirizi ndetse no gukina imipira ya kabiri kandi ngira ngo Simeon mu by'ukuri yadufashije ni umukinnyi mwiza kandi sibye nawe n'abandi bose turabashimira. Ese coach ukurikije uko wamaze kubona amakipe nako gasanzwe bahanganira igikombe APE yamaze kwinjira muri championnat yo Hoisi wahaye igikombe cy'amahoro sinzi ishize kongeramo abakinnyi beza ubu twavuga ko mwatangiye gutekereza kuri igikombe cya shampiyona mukurikije uko wamaze kubona shampiyona kuri neza kandi amakipe ahagaze igikombe cya shampiyona mu gitekerezo mukabona ko ari reality ari ibintu bishoboka. Urumva ngira ngo hari igihe cyageze APR yatwaraga ibikombe byombi bikinirwa mu gihugu rero urumva niba ushoboye kugira kimwe ubonamo mu bikombe bihatanirwa mu gihugu ndetse ukongeraho n'icya Super Cup niwe wanacyobona navuga ko nacyo kiba gihatanirwa ngira ngo ibyo byonyine bikwereka ko bishoboka ntabwo navuga ngo tuzagitwara ngo sinabihagararaho nta n'uwo nabyizeza ariko n'umupira ngira ngo yereza itatu ubonye hano mwese aho mwari muri mwumvaga ko bidashoboka ibyo ndabizi neza ijana ku ijana natwe muri twebwe bamwe na bamwe birumvikana no kutajya mitima y'abantu ariko kame hari igihe ubona match ukabona fiziyonomi ya match ukavuga uti wenda iyi match ishobora kugorana ariko nicyo kiza cy'umupira hari igihe abamo ibitangaza ngira ngo rero ni urugendo turimo turabonamo ibitangaza byinshi amasurprise menshi reka rero dukomeze turebe match par match ntabwo twavuga igikombe aka kanya twaba ari ukwihuta cyane nta kintu wavuga kuri Rayon Sports se niyo nkuru igezweho mu mupira ubu ngubu mu Rwanda abasaza baragarutse bamuvunyi ni ikipe bagaragaza ko bakumbura igikombe kandi bagiye kugihangana nta kantu wavuga kuri Rayon Sports kwihagaza ubu ngubu kw'abantu bitangiye kuvugwa morale nk'ikipe muzahangana muri saison nicyo wayivuga ubu ngubu. Rayon Sports ni ekipe nziza ngira ngo ikundwa n'abantu benshi ibyo ntabwo umuntu yabisha ku ruhande ekipe ihora ihabwa amahirwe buri sezo ubwo wenda bigeraho bikanga mu nzira kuko shampiyona iba ari ndende cyane hamwe ibitangaza byinshi hamwe ibintu byinshi bitandukanye n'urugendo rurerure ariko ngira ngo ni ekipe ihabwa amahirwe buri mwaka kugira ikintu yakora ngira ngo rero ya icyubahiro cyayo iragifite ni ekipe ubona ko irimo igenda yisuganya irimo irashaka imbaraga zose zishoboka ngira ngo rero nta kintu navuga usibye kuvuga ko uko bigaragara ni ekipe izatanga challenge muri uyu mwaka. Hanyuma umutoza tubwire gato kuri celebration y'umusore wawe Yakubu isa nyuma yo gutsinda igitego cya gatatu cy'intsinzi cyoresheje amanota yakuyemo ikabutura aranabihanirwa kuri benshi mwebwe mubibonye mwagiye mute cyangwa se niyihe reaction yisikuza mu uko wabibonye niko nabibonye kuko ntabwo rero tubiganiraho nta nama twabigiyeho ndabizi ko nawe ntiyarabizi ko ari businde kiriya gitego kuri uriya munota so ni bya bitangaza bibera mu mupira w'amaguru ariko nanone nkuko nabivuze umupira urashimisha umupira urababaza hari igihe ushobora gukora ikintu runaka utazi uko kije ariko mu masegonda make ugasanga wenda bamwe babyakiriye neza abandi babyakiriye nabi ariko ngira ngo uwo ari we wese atsinze igitego kuri uriya munota igitego gitanga amanota atatu ngira ngo wenda n'ibiriya tubonye ariko wenda dushobora no kuzabona n'ibindi birenze biriya atari kuri we wenda no ku bandi kuko abantu bishima bitandukanye so ngira ngo nibyo nabivugaho ariko iriya ni ikarita y'umutuku coach nta kintu umubwiye kuko uzagira igihe cyo kumubura. Reka nkubwire uvuze mu mukingo wahaye abonye ikarita y'umutuku uramuhaniye se cyangwa se uramurakariye ni nk'uko yavunika avunitse se wabigenza gute ni nk'uko yarwara ibyo rero byose bibaho mu mupira w'amaguru umuntu ashobora kuvunika yavunika no muri eshofuma ugiye gutangira match iri capital ukamubura ikarita y'umutuku yayibona ku munota wa mbere yayibonera muri vestiaire ahantu hose rero uba witeguye ko cyari cyose cyaba ariko ngira ngo wenda ni isomo kuri we no ku bandi ngira ngo wenda ubutaha azagerageza gukontrola amarangamutima ye nubwo biba bitoroshye mu by'ukuri. Hanyuma tubwire kuri Muhadi nyuma y'iminsi wenda atabanza mu kibuga uno munsi noneho yari yagarutse muri cumi n'umwe ni umusore watanze ibingano kibitewe n'ibyo yari umutegereje. Ngira ngo match yari ikomeye mu by'ukuri ngira ngo
ekipe zose tujya gukina nazo ziza ari finale birumvikana kandi koko ugiye gukina Rayon Sport ukajya gukina na Police ukajya gukina na APR ugomba kuba uri motivation yawe yikubye kabiri ngira ngo rero birumvikana tuba tubizi ko bitari buborohere cyane cyane abakinnyi nka bariya ni bo focus yose ibiriho rero buri ekipe yose yifuza ko yakwica umukino we umukinnyi mwiza muri ekipe igiye guhura nayo ariko yabigerageje kandi yatsinze n'igitego muri ibyo bitatu twatsinze so ngira ngo yerekane nanone ko ari umukinnyi mwiza Thank you.
uyu wabaye nyuma ya 25 pamoje nani mubi cyane nani mubi naruwe nabo bakiriye ku 25 uri anaki Zarebe no muri noze muri sekafa akimara kugaruka match ya kabisa itese sabonye kuna yakinyeza batsinda kimwe kubusa yatanye n'ikintu cy'ikoranabuhanga n'abagabo nyine sinakwebwiye ni pya nakantu nyine gapcyo kan
ibitego. Thank you.
ibi tangira igihe babarundemo hape ni barundemo ntabyo gutinda Thank you.
abasifuzi babibonye. Sure, by some hamagara. By some hamagara. Ndi kintu. Iri ni ikosa. Nyine barahamagaye babonye ko ikosa ririmo bakoze rere. Bahita bayihana rere. Bayihana ikiza nuko wenda nta gahunda bari bagira. I'm going to go to the hospital. Do batangiye guserera wabonye ko bizanyemo guserera Niba staffing ana kuri ari kuyoberwa ko bakoza umubare w'abanyamahanga. Ngo bafatirane ibimenyetso babwire bo nuko zibanganye ibimenyetso Thank you.
iranze Thank you.
Apeli nubose baricariye bariturije.